rigiye kirageze kugira ngo ducungurwe tuvanwe mu isi y'umuvumo tujye iwacu kandi dore ibimenyetso byose byaragaragaye nta gisigaye keretse kuza kwa Yesu dore igihe kirageze kugira ngo ducungurwe tuvanwe mu isi y'umuvumo tujye iwacu kandi dore ibimenyetso byose byaragaragaye nta gisigaye keretse kuza kwa Yesu mbese ko mbona ukidamaraye wibeshya ku isi ari paradizo nyamara izari buzwe umuriro amasezerano y'uhoraho nayo kuri ntajya ahinduka abera banesheje isi bazaragwa akananihoraho satani araguhuma amaso mutabona ububi bw'isi isi nayo iragutembereza uti n'amahoro nyamara urayikama igaramye nta cyiza kikirangwamo ahubwo igiye kurimburanwa n'abayo satani araguhuma amaso mutabona ububi bw'isi isi nayo iragutembereza uti n'amahoro nyamara urayikama igaramye nta cyiza kikirangwamo ahubwo igiye kurimburanwa n'abayo mbese ko mbona ukidamaraye wibeshya ku isi ari paradizo nyamara izari buzwe umuriro amasezerano y'uhoraho nayo kuri ntajya ahinduka abera banesheje isi bazaragwa akananihoraho inzira ebyiri muvandimwe zigushyize imbere guhitemo ijuru riragutegereje ngo rigucungure isi nayo iragutegereje wita n'abayikoreye wahawe ubwenge ngaho hitamo icyo ushaka inzira ebyiri muvandimwe zigushyizwe imbere ngo uhitemo ijuru riragutegereje ngo rigucungure isi nayo iragutegereje wita n'abayikoreye wahawe ubwenge ngaho hitamo icyo ushaka hagasigaho gukunda iby'isi kuko bizarimburanwa nayo ngwino dusange uwaducunguye imana ntabwo yivuguruza isi zarimbuzwe umuriro abera banesheje isi bazaragwa akananihoraho hagasigaho gukunda iby'isi kuko bizarimburanwa nayo ngwino dusange uwaducunguye imana ntabwo yivuguruza isi zarimbuzwe umuriro abera banesheje isi bazaragwa akananihoraho bazaragwa akananihoraho bazaragwa akananihoraho.